Intambara yo ku Rucunshu. Hashize iminsi mike ibyo kwa Mugugu n'iby'Ishangi bimaze kurangira, nibwo Rutarindwa ahamagaje Sehene rya Rugombituri w'umwiru, amutuma i Karagwe ati: "Genda ujye kundaguriza." Sehene ajya i Karagwe, agenda Kanjogera atabizi, aragenda arahatinda. Bukeye aje ahitira kwa Kanjogera, dore ko yari yarasize Abega n'Abanyiginya babana akayengo batarangana byeruye. Nuko Kanjogera aramubaza ati: "Sehene se wari waragiye he?" Undi ati: "Nari naragiye mu butumwa bw'umwami." Ati: "Nibaguhe inzoga." Bamuha inzoga, amaze kunywa Kanjogera ati: "Nibaheze mbone icyo nkubaza." Baraheza. Ati: "Ngaho mbwira ubutumwa wagiyemo." Sehene ati: "Nkubwire ubutumwa se, ndakubwira ubutumwa ki wantumye?" Undi ati: "Se watumwe nande?" Undi ati: "Natumwe na Rutarindwa." Kanjogera ati: "Hari Rutarindwa hari nanjye se? Hari ubwo wampisha icyo umwana wanjye yagutumye?" Undi ati: "Reka, ubutumwa buba ubw'umuntu yatumye undi, ntibubwirwa utabutumye." Kanjogera ati: "Ye nibakwihorere, ariko urampemukiye mwana wanjye." Binywera inzoga. Kanjogera aba yacinye Rutishereka icyara na Ruhinajoro rwa Rwakagara, arabongorera ati: "Maze mumuherekeze, nimumugeza mu gikari mumuhotore." Baherekeza Sehene, agira ngo aratashye agiye ku kiraro cye. Bamugejeje mu gikari baramuhotora, intumbi barambikaho. Buracya mu gitondo Rutarindwa ategereza Sehene aramubura, agenda agendereye Kanjogera. Agezeyo baraganira, Rutarindwa ajya mu cyiyumviro. Kanjogera ati: "Se Rutarindwa ko uri mu cyiyumviro ni iki?" Undi ati: "Najimije umuntu." Undi ati: "Uwo muntu wazimiye ni muntu ki? Umuntu arazimira?" Undi ati: "Ni Sehene." Undi ati: "Sehene ni uwo kuzimira?" Undi ati: "Ndeka, naho nari namutumye, none bambwiye ko yaje, mushakiye iwe bambwira ko adahari, namushatse nabajije namubuze." Kanjogera ati: "Ubwo aracyari mu biraro by'abahungu badaherukana, aracyaramukanya n'abakobwa, wigira umutima uhagaze araza." Kari harya ashinga Rutarindwa urwara. Rutarindwa aza gusohoka, Kariharya amucana mu gikari, amwereka intumbi ya Sehene aho irambaraye, bayitwikiriye utwatsi tw'akarira. Amaze kurora ati: "Bahungu." Aragenda niwe ahamagaza bene se ba Karara ba Murigo n'abandi, ati: "Rwabugiri yavuze yuko turi ibigina twavukiye icumu, none koko rigiye kuzatumaraho." Ati: "Sehene yapfuye, ariko nanjye ntansiga." Rutarindwa arara aho, mu gitondo atuma kuri murumuna we Muhigirwa i Bwanga-Kinyoma muri Nyaruguru, ati: "Sehene yapfuye, ngwino mugerageze n'Abega mubigere." Uti: "Ngo ijuru rishira amaraso rikabyara amashyira." Uti: "None ngwino mubigere bagiye kubamara." Intumwa ijya muri Nyaruguru isanga Muhigirwa yamaze urubanza. Muhigirwa asubiza intumwa ati: "Genda namaze urubanza, none ejo umwami azabamba uruhu, nibucya mu gitondo arya igihanga, namara kukirya mpaguruke nze. Uti: muhengeranyirize akanya gato, ejo bundi uzamubona." Rutarindwa arongera atuma kuri nyirarume Bigirimana bya Barahira imbazi, uti: "Ngwino mugerageze iby'Abega." Bigirimana agira intumwa ati: "Raraho." Intumwa irarara, mu gitondo ahagurukana nayo. Arahaguruka, Mishahi ya Rukamwa Mbazi irahaguruka imuhombokaho. Yicumyeho gato asubiza amaso inyuma, areba abagore b'imbazi, areba abagabo b'imbazi, ati: "Ku Mana Mbazi, hehe na Mbazi kandi." Bigirimana ahaguruka ubwo ataha ku Rucunshu. Ageze ku Rucunshu agira Rutarindwa ati: "Ndakwitabye, ni ibiki wantumiriye?" Undi ati: "Ndagira ngo twigere ziriya mbwa z'Abega bishe Sehene." Undi ati: "Na mbere nimwe mwabigize." Ati: "Ryo ni iyoroshya ryawe, iyo tubigira twaraye tweze igihe cyo kukiyanja ibyo ntibiba bibaye." Ati: "None reka babaheregete. Yungamo ati: "Nimucyo rero tubigerageze." Rutarindwa atoya: "Nimureke nzabanze mbone Muhigirwa, intumwa yambwiye yuko azaza ejo bundi." Bigirimana ati: "Ese mwene so uwo n'imbunda atwara zimwe z'abazungu, si imiheto atwara nk'iyacu? Reka tubigerageze, azaza ahururiye induru, imitaga izabura ku bibiri tukirwana, Muhigirwa akaza akabisanga." Rutarindwa ati: "Sigaho Bigirimana, winkubaganira, reka nzabanze mbone Muhigirwa." Ati: "Nanga amafuti yawe." Undi ati: "Iryo yoroshya ryanyu niryo rizabamara." Ati: "Nibazane inzoga." Bahamagaza intango, bayitereka mu muryango iruhande rw'igitabo, barayivomera barayuzuza, maze bakamata imiheha. Bigirimana ati: "Ese bahungu, ko tunyoye iyi nzoga, turayinywera iki? Iyi nzoga mufite akamaro muzayimarira?" Bati: "Tukabuzwa n'iki, mwana wa Bahi? Hari uwurusha kurasa? Hari uwurusha gutera icumu?" Atoya, ndabahinyura, ntimurimo umugabo uzasubiza isuri ho nyirayo. Rubibi rwa Mudakikwa ati: "Bigirimana, uwo arusha kurasa ninde? Uraduhinyura uko turi uku, uturusha ubutwari?" Undi ati: "Ndabarusha, mba ndoga Rwabugiri." Banyoye ya nzoga. Igihe bakiyinywa, inzuki zo mu baturanyi zirahaguruka. Ibishyimbo byari uruyange, hari mu kwezi kwitwa Ugushyingo, uku gushyingura Ukuboza. Inzuki zirahagurutse, abana bazirukaho, bagenda bavuza induru. Naho mu mwanya banywaga ya nzoga, babanje bajya imigambi, bati: "Nimuze tubanze dutumire kariya gahungu kabo Musinga, niko bagira ngo bazimike, maze tukice, nitumara kukica tubone kurwana n'abega." Bati: "Iyo ni imigambi." Bamaze kuvuga batyo, abavamo Murigo wa Rwabugiri ajya kwa Musinga. Agezeyo asanga Musinga ari ku karubanda amasha, aramwegera aramubwira ati: "Hoshi igenda wacyo ntazi we, bariho barakugenza kukwica none uraho." Undi ati: "Ese bande?" Aramusubiza ati: "Bene wanyu." Musinga ati: "Banyicira iki se?" Undi ati: "Genda rero vaho." Musinga agenda ubwo abibwira nyina Kanjogera. Kanjogera ati: "Ubibwiwe nande?" Undi ati: "Ni Murigo." Kanjogera ati: "Niba ari Murigo, ni umuheha uvuye mu buki, izo ni impuha." Ahamagaza Kabare arabimubwira. Kabare ati: "Bivuzwe nande?" Bati: "Bivuze Murigo." Kabare ati: "Nimubange imiheto, ubwo bivuze Murigo, ubwo byarangiye, baje baduteye nta rutangira." Basubira mu miheto barayibanga. Ngo bajye kugira batya, mu gihe bakibanga imiheto nibwo inzuki zihagurutse. Abana b'abaturanyi bazirukaho, bazitera ingata ngo turura turura nkwarikire. Bavuza induru ku karubanda. Abari kwa Rutarindwa bati: "Kwa Kanjogera babimenye, baraduteye." Bahubuka kuri ya nzoga banywaga. Abari kwa Kanjogera bati: "Rya jambo Murigo amaze kuvuga rirabaye." Bahubuka biruka basanganira abo kwa Rutarindwa. Amacumbi yabo yari yegeranye bya hafi. Nuko abari bahuruye bageze ku karubanda basanga ari inzuki. Bamwe barahagarara. Bigirimana avuye kuri ya nzoga nawe aza ashitse mu bandi, arabarura ati: "Ese basha, ko muhagaze?" Ati: "Nimuze mubamwambuye ba nyoko." Bigirimana amaze kuvuga atyo birasa ubwo, n'abandi birasa ubwo, barwanira ku rucunshu, umwambi uravuga. Bigirimana abonye bariho barwana, asubira imuhira kuri ya nzoga, yigira kuri ya ntango arinywera. Ahindukiye asanga abo kwa Kanjogera baneshejwe inshuro ebyiri. Ubwo Kabare yicaye ku nteko abangikanye na Kanjogera, baratetse bombi. Kabare akajya ahereza imitana abajya ku rugamba, atanga n'ingabo, ati: "Nimujye mu rugo rw'umwami muzane amacumu n'ingabo." Bajya mu nzu basohora amacumu, basohora ingabo, baragumya babigaburira abajya ku rugamba. Noneho Seruzamba rwo kwa Kinani akicara mu nkike ya ruguru, sinzi uwo baganiraga. Kabare ati: "Seruzamba rwa Kinani, ko mperuka ukunda gutwara ingabo, nkaba nduzi abahungu bagabura ingabo bajya ku rugamba, Ukaba utabyitayeho, aho uri uwacu cyangwa uri uwo kwa Rutarindwa? Ati: "Niba uri uwo kwa Rutarindwa, bigaragaze ujye ku rugamba, ukureho ubwo bugambanyi bwawe. Niba kandi uri uwacu, nanone jya ku rugamba." Seruzamba ati: "Nyoya, ibyo byanyu simbiyobewe, mwabiduhishe tubizi. Singomba gutabara ingabo ngabuje ibwami, iyanjye yaraye irasiwe, ndatabara niyo." Seruzamba ahaguruka ubwo. Kabare ati: "Nimurobanure, tuneshejwe inshuro ebyiri. Nimurobanure urugo rw'umwami, murobanure ingangurarugo n'uburunga." Bararobanura. Muri icyo gihe Bigirimana aba avuye kunywa, agarutse ku rugamba. Aje abona abahungu barirasa ku rugamba, ahamagara umugaragu we Sebuha w'Imbazi, ati: "Sebuha we!" Undi ati: "Karame." Ati: "Bwira abo bahungu bari ku rugamba ba Rubibi abo, uti murwanire gushaka udukwi, murariwe n'abakwe mwokanyagwamo." Ati: "Nkwiki?" Undi aturakavuna umuheto. "Babwire barasire kwinjira, barase isuri, haje inziza, haje urugo rw'umwami." Bigirimana aramanuka, ahura na Rufagara rwa Kamaka ari kumwe na Runiga rwa Nyampeta, bakaba mu za Kabare, bombi bakagira ingabo. Bigirimana akagira umuheto, ashinga icumu, umwambi awutamo, ati: "Ndakurasa Mishahi ya Rukamwa, sinkukamishiriza ubusa, ngira uwo nasangije uruti na Nyamurinda." Ati: "Nkurase Mirindi ikanga imvejuru, impunzi kwa Shingano." Bigirimana acishamo, agira Rufagara, amutera mu icondo ry'ingabo, ahingura mu ntutu y'ibere, ati: "Have kavuna umuheto, ntimuri Abahutu? Umwami ntiyabakijije muri Abahutu? Abasuka ntimuri Abahutu? Hari Abahutu bamenya gukina ingabo?" Bigirimana aba yateyemo undi, agira Runiga, akubita urutsike rw'ingabo rwo hejuru, amutera umwambi wo mu itama. Runiga arirenga, agwira ingabo, icika igifunga. Runiga ahabyuka yiruka agana mu migina y'imicucu ihari. Bigirimana umuheto awegeka ku rutugu, aragenda ajya kunywa. Amaze kunywa arahindukira, ahindukirira mu rundi ruhembe atarimo mbere, asanga mwene se Gataza ka Rutasi rwa Mitari amaze kugwa, dore ko Bigirimana yari mwene Barahira ba Mitari. Atungutse abona Giharangu, ariyuha amarira, ati: "Ese shahu, kurira ni iki? Ewe, si iby'abana barabivuze koko, ingimbi murarinza mukarira, burya nta byanyu pe." Nuko uwo musore aramusubiza atarapfuye Gataza. Undi ati: "Yishwe nande?" Undi atarashwe na Gihana Musango. Gihana Musango cya Rukangabayombe akaba muramu wa Bigirimana, akaba nyirarume wa Giharanguwo. Ati: "Ese wowe wabaye wamurasaga?" Undi ati: "Sinamurashe." Ati: "Icyo wamutinyiye ndakiruzi." Bigirimana ati: "Shahu Gihana Musango cya Rukangabayomba, wamva imbere ko ntagushaka, ko nabanye na so, nkaba narabanye na sogokuru, nkaba ndashaka kukwica, wamvuye imbere." Ati: "Ubutwari uharanira bw'iwanyu buheruka nde, ko buheruka Nyarwaya ka Ruretwa Manzi ya Burunga? Undi wasubiye kuba intwari iwanyu ninde? Hari Rukangabayombe, hari se Nkondogoro, hari Rutenderi. Undi wasubiye kuba intwari mu Bakangabayombe ninde, ko nzi ko muri abashumba, muzi konkesha imishishe gusa? Iby'ubutwari muhuriye he?" Undi ati: "Yampaye inka Rwabugira. Ishahu Bigirimana waba imbwa, urampinyura ubutwari maze kugucuza mwene so." Bigirimana ati: "Koko?" Bigirimana umwambi awutamo, ati: "Ndakurashe Mishahi ya Rukamwa, sinkukamishiriza ubusa, ngira uwo nasangije uruti na Nyamurinda." Akoma ku rusike rw'ingabo rwo hejuru, umwambi uboneza mu mutwe, undi aragwa. Bigirimana asubira haruguru ngo bigire bitya, arahashinga Nyemina na Nyantaba mukuru wa Kayijuka. Bigirimana aba yacishije hasi mu rutsike rwo munsi y'icondo, aramutera, undi aragwa. Bigirimana yisubirira imuhira, aragenda arasoma. Ahindukiye ku rugamba aca imitwe na Seruzamba rwa Kinani. Seruzamba akabana na Kaningu ka Mutana. Seruzamba ati: "Ndi intwaza bagomba ahakomeye, ndi iya Rwema, ndi umushumba w'umugabo." Bigirimana ati: "Ndi Mishahi ya Rukamwa, sinkukamishiriza ubusa, ngira uwo nasangije uruti na Nyamurinda." Ati: "Mbe mwana wa Kinani, shahu ko abantu mugira nabi, ko nta matabaro tudatabarana, ko ndi ingangurarugo ukaba uburunga, ukunze mfite umuheto, aho wabereye wabonye ukingirwa nande nawuzanye?" Undi ati: "Icyo se Bigirimana byaba arahira?" Undi ati: "Kuri ingangurarugo nkaba uburunga koko, ko nta matabaro tudatabarana, iyi ngabo ko nayitwaye nkibyiruka nkaba ndinze kungana ntya, wabonye nyirasanwa nande nyifite?" Undi ati: "Ndakurusha Mishahi ya Rukamwa, sinkukamishiriza ubusa, ngira uwo nasangije uruti na Nyamurinda." Atera intutu y'ibere, undi arirenga. Baramuheka agenda yanza no kwa Kanjogera. Ngo bagere aho Kanjogera atetse n'akabare, Kabare agira atya amukoza icyuhagiro, undi arinanura araca, acira mu rugo ibwami. Bigirimana nk'aho yakwikubuye amaze kurasa Seruzamba kandi n'imyambi imushizeho, asubira haruguru ati: "Ruzibukira we, nyakira ufite umutana antize umwambi umwe, uriya mwice nta kibuza." Igihe agira ngo araka umwambi umwe, aramutera akaningo, amutera icumu, undi ararishingura ararimusubiza, aramuhusha. Bigirimana asubira haruguru asigaranye inkota mu ntoki n'ikiramvu cy'umuheto. Asubira haruguru ati: "Ntihagire unkamira umwambi umwe." Yikamata asubira haruguru. Ahageze aca imitwe na Murigo. Ubwo nyine Murigo yamaze kuburira Musinga, agaruka muri bene wabo. Bigirimana ari n'inkota mu ntoki, afata atya ayikubita Murigo, aratendeza aragwa. Bigirimana aboneza ubwo. Ageze haruguru ahura na Rangira rya Rutarindwa. Umwana aragenda arira, kikaba icyana cy'umwami cy'igishishe. Bigirimana amuyorera imbere y'aho Rutarindwa arora, yari ku karubanda ariho atetse. Amufashe, Rutarindwa ati: "Bigirimana, utanyicira umwana, utanyicira umwana wa Barahira, utanyicira umwana uburoga Karinga." Bigirimana ati: "Siki, urabona turi abo kwerererwa?" Inkota ayimukubitira mu rwano, umwana yikubita hasi imbere ya se. Icyo gihe rero nibwo Rwamanywa rwa Mirimo agobotse n'ingabo z'Abahutu n'Abadaha. Kabare aho atetse ati: "Ziriya ngabo ni izihe?" Bati: "Ni Abadaha ba Rwamanywa." Rwamanywa yari ahatswe na Rutarindwa, yaraje ari we avuna. Kabare ati: "Nimuzane ingoma." Bashyira ingoma ahagaragara. Ngo Rwamanywa rwa Mirimo, Rwamanywa rwa Mirimo, ngo vuna ingoma iherereye i Bwega, umwami ni Musinga, umwami ni Musinga. Rwamanywa araguranura. Nibwo azanye Abadaha kwa Kanjogera, arema inama, azana umutsima w'irobe barogeyemo, baragenda bawuhirika hagati y'ingamba zombi. Rwamanywa ati: "Dore igitsinda, nimurebe imiheto n'amafumba muyahambire ku myambi, maze hajye harasa abakogoto barenze ingamba, umuriro ushyikire kwa Rutarindwa." Barasa batyo barenze umwambi, wagera ku nzu n'umuriro, inzu igafatwa igahita igurumana igahereza indi. Bagiye kubona babona amazu aragurumanye. Rutarindwa nibwo agize ati: "Nimubwire abo bantu bari ku rugamba muti nimweguke iwe harahiye." Ibyari ku rugamba byeguka ubwo. Rutarindwa ahaguruka mu muharuri we n'imuhira. Bamaze kugera imuhira bihina mu nzu. Bigirimana yegura intorezo, yihina mu nzu nyamiryango yo mu rugo ibwami, yaduka mu ngoma arazasaguza. Abahungu bo kwa Rutarindwa bari ku rugamba baba bamaze kugeraho, baruciyeho Abahutu bitwa Inyagirabahunde zo mu Marangara barirutse, baruciyeho Abatwa b'Urwiririza. Barwanaga kwa Rutarindwa bariruka barahunga. Inkongi iravuga ku Rucunshu, kwa Rutarindwa harahiye, Kanjogera abaranesheje. Nuko imirishyo yasubiye i Bwega. Bigirimana ahari mu nzu ingoma arazasa, umuhungu we Giharangu ageze mu nzu umuriro uramukubita asohoka yiruka awuhunga. Ageze mu rugo Mushana wa Ndizihiwe arahamufatira. Nibyo nyuma bakurijeho kujya bavuga ngo Rwabisaga induru yafatiye ku Rucunshu. Arafatwa Giharangu, abandi bahungu urugo barucaho bariruka barahunga. Naho induru yavuze ivuga Ndibyariye ashengurutse atashye ari ku kiraro n'umuhungu we Murashi. Hakaba ku manywa yota akazuba inka ziri ku mabuga. Yumvise induru ati Murashi we, ati jya ahagaragara urebe iyo nduru. Murashi ajya ahagaragara ati ndabona bimwe bihurura biva kwa Rutarindwa, ibindi biva kwa Kanjogera, kandi nduzi birwana. Undi ati nyoko aragacibwa amabere, kuko shahu ugiye kuba umwana, enda asubira mu nzu uzane imiheto. Murashi yinjira mu nzu aba ku muheto wa se n'uwe. Ate se ndahurura njya he? Murashi ashyiramo kwiruka by'abatoya. Ndibyariye ati hurura ujya kwa Rutarindwa nivunira umwana nta mahitamo ariho. Bajya kwa Rutarindwa, nibo barwanye inkundura yo ku Rucunshu na Bigirimana na Gakara ka Nyagashi murumuna wa Semihara. Bahindura bagenda bakurikiwe na Kabeja na Kaningu na Kanimba na Ruzimya, batoteza Murashi na se Ndibyariye na Gakara. Kanimba ati Murashi wa Ndibyariye, atubanza so yarakwitiye ubusa, ngiye kumugucuza. Maze Murashi arahagarara abwira Ndibyariye ati kura urabigira uri mukuru, ariko ntiwirukire guhahamuka, ujye usubiza amaso inyuma nkubyare nk'uko wambyaye. Ati Kanimba ka Ruzimya, ugize ngo data yarinyitiye ubusa? Undi ati aba yawutayemo, akubita ibibero byombi arabibambirana. Kanimba umwambi awucira hagati y'amaguru. Umugaragu aramuraha ati hogi inyukure. Undi aturakavuna umuheto. Umva iby'abahutu, ankomerekeje neza aho waretse nkamwica ngo ni inkuke. Murashi aba yarekeye umwambi arawumugimba. Kanimba agira umugaragu ati ndahashahu nari naragukamiye. Amuta ku bitugu aramwirukankana. Murashi ati Kaningu ka Mutana, ati ndakwica nta kibibuza. Igihe ataye mwatya Gakara aragaruka agarukira Murashi akubita imirindi hasi. Kanimba ati ndahari Rushitamugabo rwa Mugenza nta cyambu ntikiramo. Kabeja ariruka, Nyagatoma ariruka, barakura basubira inyuma. Murashi umuheto awegeka ku rutugu na se Ndibyariye na Gakara bashorera Ndibyariye baminuka bisubirira ku Mayaga iwabo ahitwa Ikareba ko kwa Ndibyariye. Bigirimana yinjiye mu nzu na Rubibi na Rutarindwa, umwana we Rangira yapfuye. Bigirimana ashumika inzu, inkongi iravuga ku Rucunshu. Bati kwa Rutarindwa harahiye, kwa Kanjogera baranesheje. Ku Rucunshu harashya, Rutarindwa arapfuye. Bimaze kurangira Kanjogera ati nibanzanire bene Bigirimana ntazarererwe n'umukobwa. Bajya kubafata imbazi. Barimo uwitwa Sebuhayihayi, barimo uwitwa Nyirakabisi, benshi bari abakobwa. Babajyana ibwami babasangisha Giharangu maze runywa amazi. Giharangu Musinga aramushegera abwira nyina Kanjogera ati nyakugira Imana, uyu mwana ndamugusaba nzamuhake. Uyu mwana wabaye intwari atya akaba yamaze abantu akiri muto, uruzi uko angana uku? Najya guha mu busore ko azaba intwari cyane, naba umwami simpake intwari ntacyo naba amaze. Undi ati nyina arakonkereza ubusa, ngo yamaze imfura yamaze izindi, ngo umwanya wo kugira ngo Bigirimana narererwe Giharangu, ngo ntazanarererwa n'umukobwa. Nibarimbure. Bigirimana baramurimbura. Umwana wasigaye ni umukobwa umwe witwaga Nyange, wahoranye na Segahwege ka Muhengeri. Kanjogera ati: "Nanone ntacyo maze ngewe wishe Bigirimana, nkabona abagome bapfa, Rutarindwa agapfa, none Murashi akaba asigaye." Ati: "Nibantumirire Murashi, niwe wamaze imfura, niwe wamaze abantu n'abantu." Bajya gufata Murashi iwabo i Mututu ku Mayaga. Agiye kuza ati: "Icyo bantumirira ndakizi." Acyuza inka y'ingumba, ahangisha Binego bya Gihana sekuru, ati: "Gahoreho Binego bya Gihana, ngiye ibwami, urampe kuzava ibwami nzaza amahoro. Iyo ntaguye ibwami, Binego bya Gihana, ndaza nkakubagira iyi ngumba." Murashi ahaguruka ubwo n'ibwami. Babwira Kanjogera bati: "Nguyu Murashi araje." Ati: "Uraho Kanjogera?" Ati: "Si igihe abandi bapfaga ku Rucunshu, wowe ni uko udapfa?" Undi ati: "Umwe agira uwe munsi, undi akagira uwe, umunsi wanjye wari utaragera. Wowe se ukibaza iki? Barya ubarusha ubupfura." Undi ati: "Kanjogera, icyakora icyo ngusaba ni ijambo, ureke ndikubwire, ubone kunyica uko ushaka, uri umwami mu Rwanda." Ati: "Nk'ubu ko wimye ukaba umugabekazi Nyirayuhi, ndamutse nkurwaniriye nk'uko narwanaga kuri databuja, uwundi mwami wakwima yabinziza?" Kanjogera ati: "Se karatayanjwa mu biki?" Ngo arakavuna umuheto. Nibakureho imbwa igenda ipfe. Undi ati: "Se Nyirayuhi, nzire ko narasaniye umwami?" Ati: "Ye baba we, ye baba Binego bya Gihana we, ye baba Gihana ntacyumva we." Ngo bajye kubona babona Murashi mu gahanga kose amaraso aratonyanga mu nzu ibwami. Bati: "Kanjogera, ibi ni ibiki? Aya maraso y'abanana kugira ngo avire mu nzu ni iby'i Rwanda?" Kanjogera ngo: "Nimureke iryo shyano ry'igihangange, icyakora ngiciye mu rugumu." Murashi arimanukira yisubirira iwabo ikareba, arinda yisazira. Hagahakwa murumuna wa Munyuzangabo. Muhigirwa ntiyaje muri iyo mirwano, byabaye nk'umurabyo. Yumvise byacitse ntiyirirwa atabara, ategereza icyo gihe.